banyarwanda banyarwandakazi inshuti za turwanyakanoye n'akarengane iwacu TV manje kubasuhuza aho muri hose nimugira amahoro. Ndasuhuza impirimbanyi aho muri nsuhuza cyane cyane abantu mwese mwitwa impirimbanyi. Ndasuhuza abari muri Afurika by'umwihariko, ndasuhuza abari ku migabane itandukanye, ndasuhuza n'abandi mwese mwese mwitwa impirimbanyi kandi n'abari mu Rwanda mushaka kuba impirimbanyi cyangwa muriho nuko nawe turabizi ko muriyo, namwe ndabashuhuje. Ndasuhuza cyane cyane impunzi aho ziri ku mgane itandukanye, mwese mwese mukubwe neza. Mbona kwagura ni umuntu wese wakoze sabone agakora like agakora share, nawe ndagushuhuje kandi kugwa neza, Imana igumugisha. Ngira nti nawe utarayikora abitekerezeho kuyikora, ni ingenzi, ubufashije benshi kandi ni inkunga ndetse nawe utiretse, kandi ni wako twikobotora ingoma karinga. Ngira ngo rero mbabwire nti buri muntu wese agomba gucana ku mazi kuko intore inkotanyi indatwa zimeze nayo muri iminsi, indatwa zahinda umuvuno noneho zizongeye gushaka gukoresha ziri gutegura abagore bakongera gukoreshwa muri iminsi. Ngira ngo muri kigaro mwarayibonye ko aribo bashize imbere bariho bakora ibikorwa byabo. Ubwo rero buri muntu wese agomba kuba maso kuko muri iminsi bariho barica abantu benshi. Rero ndeyo mbabwire ngo buri muntu wese agomba kuba maso, mbabwira ni muteri mwunga FRN teri mwunga FDLR nyaboneka. Ubu icyo nababwiye, ubu dukeneye umuntu ufite umututu, umuntu wemera kuba igitambo, umuntu wemera gupfira abandi kwitangira abandi. Kariya gatsiko kazakurwaho n'umuriro, nta kazakurwaho n'amagambo. Amagambo yose abantu bavuga amagambo menshi, hakenewe umuriro. Umuntu wese wemera kujoininga FRN akemera kujoininga FDLR, uwo wese nakwaye ni courage. Igihe ni kinyiki kuko karinga igomba kugenda. Muteri mu FRN, muteri mu FDLR. Gusa njye mutukira kuri FRN, hari abantu tugomba kumenya niba koko ari abarwanashyaka ba FRN. Dushobora mushobora kuba muri bo cyangwa mukaba mutari bo. Ariko hari akangiro tubacishamo kuba turwanya kandi yakubwira ati ngenda gukemanga cyangwa simpwizeye, gerageza nyereka icyizere kuko niba utari inkotanyi, niba utari indatwa, niba utari intore. Kuko hari ibimenyetso by'intore twebwe dupimisha abantu, hari akayongera gucamo. Ariko niba utari yo nkaba nakwibeshyeho, nakubwira nti aho ngaho rwose wanambabarira pe. Ariko nanone ubwo ni ngombwa ko nawe ni muri ku rugamba, nawe ntabwo umuntu wese aza ngakubwira ngo ndi mwene wa cyangwa ndi umwe friend ngo uhite wemera. Hari aho ugomba kureba, hari ugomba kumubaza, hari imyitwarire ugomba kureba. Ubwo rero nimba uri umwe FRN nakubwira nti wabanyura mu gikari ni benshi bukampamagara, ntawe ntunze urutoki. Gusa nimara kugutahura neza ko hari abantu baza kuyobya abandi bari kudindiza urugamba, abo rwose bazajya hanze ndetse n'amazina n'amafoto. Ni ngombwa ko nk'uko dushyira abantu muri Canada hanze bajya kwica abantu muri Canada, mu Bufaransa n'ahandi, namwe muzajya hanze. Ariko nimba uri impirimbanyi twakwibeshyaho rwose, navuga nti wambabarira kuko twebwe dukorera ahagaragara kandi abantu bose batugana ni benshi, banaduhamagara ni benshi, n'inkotanyi ziraduhamagara, indatwa ziraduhamagara, intore ziraduhamagara. Abo bantu bose rero ni ngombwa ko tugomba kuyungurura tukamenya umuntu uri ku rugamba, tukamenya uwo ari we. Nawe rero ntabwo byakubabaza twakwibeshyeho, ahubwo mbona byaguha icyizere bikanaguha ndetse no kubona ko ducanye ku maso, hanyuma ukagerageza kutwimenyekanishaho tugakorana tuziranye. Icyo rero nkabangira ngo mbwire mako nawe adufashe gukurikirana abantu nk'abo ngabo tuzi ko ari uhagarara FRN, njye niwe nzi, adufashe gukurikirana abantu nk'abo ngabo. Kandi mvuga ni nkeneye hari ibyo nkeneye kuganira na mako cyangwa se n'ahandi mako yanyu uriyanta, njye niwe nzi ahandi wanyu uriyanta, kugira ngo menye neza uburyo umuyoboro wabo twakira umeze, kugira ngo tubashe kutagongana mu byo turimo byo guhashya karinga. Aho rero murakoze cyane, ndabashimiye. Nimba urwanya karinga kuraje, nimba naba nakwibeshyaho urwanya karinga, nakubwira ngo mbabarira kuko twebwe ntabwo twakira, ntabwo twizera umuntu wese kubera kaje, tukwizera kubera ibikorwa twabonye, kubera hari aho ugomba kunyura kugira ngo tubashe kumenya ko turi kumwe ku rugamba, kuko indatwa zifite amayeri menshi. Ariko kuraje kuri wowe wese urwanya karinga n'ingoma y'igisuti. Reka rero mbabwire ntatinze, ngiye kuvuga ku kintu kimwe kigendanye
ndavuga kuri ya myowe mu majyepfo babwire no kuri Kongo gake ubundi mbahe ubundi mutegereza amakundi kwategurira arambuye narababwiye ziriya ndatwa zifite umugambi wo kurimbura abantu abitwa abahutu ariko kubarimbura yo mvuze abahutu ntago abatutsi bavuyemo abahutu ni ba batutsi bose twari mu gihugu n'abahutu umuntu wese utaragiye kujoininga ziriya ndatwa ngo bazane wese yitwa umuhutu bagomba kumurimbura utaragiye muri ibyo bikorwa byaba bibi uwo batakoresha ayo mabi wese yitwa umuhutu urumva utaremeye kuba indatwa ngo abingaruzwa muheto wese yitwa umuhutu ubwo rero niyo mpamvu itatu bacukuye ejo bundi batubwira ko bagwemo abantu batandatu bari kubashaka bageze nyuma noneho bundi baravuga bati no bati ahantu ni kure nta mibiri twayibuze none ubwo ntibagumeye kubera iki ntabwo bakuramo abo bantu kuko ni umugambi bateguye barabakuramo se n'ubundi barebye basanga abo bamaze kunagamo ni benshi erega mujye mumenya ukuntu bari abantu bakora abo bamaze kunaga mu cyobo cya metero ijana ni benshi niba agira aho bari barasanga havuyemo nk'imibiri igera mu bantu 500 kandi bishemo batandatu kabe kababayeho babishyize hanze niyo mpamvu mwabonye uriya meya wasabye imbabazi abaturage imbere y'abaturage byamugize nk'ingaruka bati nkawe urajya kwishyira hanze ngo urasaba imbabazi ngo uzikira cyobo ngo urabisobanura uti ukomeye yaravuze ati rwose ndasaba imbabazi abaturage ati kiriya cyobo ati aburuka asobanura rimanganya ariko ubwo nyine ni Imana agira ngo imushyire hanze ibi ni ibintu bateguye mbere ya 94 ingo z'abatutsi b'abaheza nguni zose zari zirimo ibyobo ngira ngo murabizi ko byari byo gushyiramo abahutu ariko bakibagira ngo Imana ireba urumva Imana ireba ibyo itegurira abandi bikumanzaho ntabwo nishimiye ko abantu bapfuye no si cyo nshatse kuvuga ahubwo imigambi yabo ntabwo izasohora niyo mpamvu ejo bundi mwabonye bategura kumarisha abantu mu majyaruguru umugezi wa Sebeya ku buryo umuntu wari ufite umushinga w'umuzungu bamwambukaga muri FPR kugira ngo abantu bo mu majyaruguru bose ngo babarinde muzamasi aho umuyobozi yivugira ati rwose twabahamagaye twaje kubahumuriza ubunyakotse mwabaza n'iki ngo twamanje kubahumuriza bari baje kureba ko abaturage barangiye banogonotse kuko bari bazi ko abantu bose bagomba kwitwa hariya amazi kandi hafi abantu benshi nawe bazi kugira ngo abantu bapfe babone n'icyo babaha njye babwira ni mwikure kuri Karinga buri muntu wese afata umuheto afata intwaro ngo turwanye akanduye ni ngombwa ko buri muntu wese amenya umwanzi we numenya umwanzi wawe kumurwanya bizoroha umucakara niwe wikura mu bucakara iyo umaze kumenya ko uri umucakara kandi umuntu agucakaza imbaraga zawe reka bisobanure ushobora kuba ushize mu rujijo imbaraga zawe ni ugufata umwana wawe akaba ariwe bakunekesha akaba ariwe bagira umuyobozi akaba ari ugufunga akaba ari ugukubita kandoye akaba ari ugutangira amakuru urumva umucakara ariwe wicakaje muhaguruke mwirukane Karinga muhaguruke ibyo by'amarondo mubireke muhaguruke iby'imiganda mubivemo manyaruguru hariyo amabuye menshi niba mudafite n'izindi mbaraga mukoresha amabuye arahagije kuko indatwa ziri gusamba mwabonye ejo bundi bajyanye ubukajugujugu bwabo none abo ba deprovinze babo ntibajyanyeyo ngo babakomando bari kubafata mpirimpirimpirimpiri abasagutse bagiye kurasa inka z'abaturage nawe ibaza kugira ngo umuturage agire umujinya agenda arasa inka murayibona ni uko nimara mumpe mashini gusa urumva amavideo barasa inka umusirikare afata mashini gani akarasa rapidi faya agacira kuri rapidi faya arasinka ngo ni umujinya ngaragira ngo abaturage bagumuke konga ibyo yarabirenze ariko kari inyuma kari guhinda kuko mu byitege mbafite amakuru ari imbere kongo yo
akari inyuma karahinda udafite agahanga kanini nakubwira ngo ivire mu murwa wa Kigali kandi ngo mbabwira mbaburira ntane mbaburira mutanguriye namazi mbaburira wavuye muri umurwa kawusigirizo ndatwa kawusigira ndatwa iyo ntambara zikayirwa ariko ngende narababwiye urazira ndatwa ziranze ese nkongo mwazanye imbunda imbunda se urazana imbunda ugiye kuzihisha mu ishyamba ruhangare ese kuki muri kuzihisha ko mutubwira ko mufite imbaraga none imbunda muzikuye mu defense muzikuye mu kigo muzijyanye mu mashyamba ya ruhangare ubwo abantu bacu referen umenya aho ziri fudere umenya aho ziri mu mashyamba ruhangane ho bajyanye ngoza ariko ese urajya gushya burende mu ishyamba wayigwishe muri defense ko umva utekanye ariko muraruhira ubusa muzaba nka Yehoshafati kubizera Imana Yehoshafati yagiye kurwana ngo bamuhanuriye ko ari butsinda ariko umuhanuzi wa wundi batemera nubwo ati ntabwo urugamba rutsinda Mwanataya ngo nkwamenye guhanura kumpanura ibinyoma undati nta urugamba rutsinda Yehoshafati yambara imyambaro yo kwiyoberanya amaranka yakuraho imyambaro y'ubwamara yibika ajyamo hagati ariko umwambi w'Uwiteka umwambi w'Uwiteka kubera ko igihe cye cyari cyageze kagomba kuva ku ngoma mu basirikari 10,000 ajyamo hagati ngo agiye kubora urugamba umwambi w'Uwiteka waraje mpaka ufora mu mutima umuhamya mu gatuzi niho mugeze rero kubera ko Imana yabakuyeho amaboko uko mwakuyobananya kose umwambi w'Uwiteka ubahagurukije ku ngoma kuko ubwo mba nshimira cyane abantu wa mubyeyi ugisengera ndagushimira aho uri hose nyagasana kundindira urumva ba bakecuru nange musenga mukomeza musenga mukubita muvuge bikira Mariya wanyu muririmbe muririmbe mu mashapure ntacyo bitwaye Uwiteka ari kumva n'abajya mu mwuka mujye mu mwuka Uwiteka ari kumva kuko karingayo iri gukoresha amashitani ni ya ntama bakoresha urwo rero umwuka w'Imana iyo wumvishe imbaraga z'Imana n'ubundi urashya ihugeze urashya niyo mpamvu mwabonye birukanye isengero bagafunga isengero zacu bakazifunga bakirukana abapasiteri bakabafunga abandi bakabamenesha abandi bakabashimuta abandi bakabica nuko batashakaga imbaraga z'Imana muri kiriya gihugu nuko nta mwuka w'Imana washakagamo uyu tuvugana nta mwuka w'Imana ukirimo harimo Sekibi bakoresha Sekibi bimitse imbaraga za Sekibi nabashimiye rero naho mukanya abandi makuru ndi kubategurira kandi mbabwira ngo nda akari nyuma karahinda ndiho ndabategurira makuru amakuru y'urugamba y'umwimerere atariho umukungugu ariko bira babeke mu majyepfo ibyo byone babicukuye none bagiye kumugaragaro ese bene bo bayoboye amazi mu baturage none bikize kumugaragaro none umuyobozi wabo kubera ko amenye ibanga ryabo bamutaye kwa kajwiga iyo kirageze kugira ngo umwandi w'Uwiteka ufore uhamye Yehoshafati kandi hije mu basirikari Yehoshafati yari umwami ajyamo hagati yambaye agerageza no kuramo imyenda y'ubwami ariyo beranye ariko umwandi w'Uwiteka waranzura muhamye mugende karinga ni igende igihe cyayo ni iki nabayikorera gusa nakubwira ngo wakwitandukanya nayo nimba ugifite ubumuntu urumva kandi niba rwose utari intore gerageza nimba uri umwefren n'uri umwefuderi gerageza kuko hari uburyo tugomba kumenya cyangwa gukorana ntabwo umuntu azakubwira ngo ndi umwefren ngo uhite ubyemera n'indatwa icyo zira muzika indatwa zikora nazo zabikora ahubwo ni iki kikwemeza ko umuntu ari we hari kigomba kubikwemeza hari akayongera agomba gucamo nimba rero wazibimbwira uri we nkakwibeshyaho navuga nti sorry mbabarira ariko ibyo ntabwo wabinyangira ahubwo wabimpundira ariko nimba nkubwiye nkuketse gutya ukarushaho kuba wandwanya cyangwa ukabinyangira aho nkaho mpita nkubona ko uraduye iyi nda twivumbuye ikikora ni ukurakara no gutera ubwoba intore zikoresha iterabwoba n'uburakara ariko mbwira ngo iterabwoba ryararangiye kuko njye mfite ubwoba ntabwo nazakuri kamera nacecika nk'abandi ibyo uvuga rero nimba ukivugira mu kinyegero ugifite ubwoba ibyo uvuga ubivugira iyo ukaba utinye ko wanajya hanze aho ngaho harahutaragira
kandi kuhagera bisaba izindi mbaraga. Ya ntago nkuve gushora kuba ariyo strategy y'urugamba, ariko gerageza wele kumva ko umuntu akubwiye gutya yagukeze hari ikibi. No, ntago kwifurisha ikibi, ahubwo dukorane tuziranye. Ntago wabimwangira ahubwo wavuga uti uyu muntu arakadiriya, ukagiraho mukagerageza mukagiraho muhuriza. Kandi nyeka ko burya inama ni nziza, kugirana inama ni byiza. Nimba umwanzi wacu ari umwe, nta mpamvu yo kugongana mu rugamba. Murakoze cyane, murakoze cyane, murakoze. Kandi mugire umunsi mwiza. Ubwo abo naba nakomerekeje, mwihangane, nta muntu nshobora gukomeretsa mbigambiriye. Mwese mwese ndabashimiye, mugire umunsi mwiza, kandi turwanye Karinga nawe azahunga, azatsindwa. Mbifurije u Rwanda ruzira kandoyi, ruzira gafuni, ruzira vigo gushimutwa. U Rwanda rw'amahoro, buri wese yiyumvamo kandi u Rwanda ruryoshye. Bye.